itorero dore amatorero ari ho bunyine reba ukuntu atangira yego ese atangira hakozwe ivuga butumwa oya abapasteri baba ari batatu cyangwa se bane mu rusengero rumwe hanyuma bwaca bagakosana bwaca umwe agafata bene wabo undi agafata bamwumva akabajyana akajya hirya akajya gutangira umurimo noneho akabyita ko ari kwagura ngo umurimo ubwami bw'Imana oro arimo gusenya ibyo yatangiye batangiye hamwe nabandi ibyo rero ntabwo ari umurimo w'Imana mu byukuri arimo gukora usirimba wese ariko abari mu mwuka tucyumvikaneho umuntu wese uhatambutse ari imbere gusirimba ntibiba bivuze ko ari mu mwuka ariko nawe nta gihamye ufite cyuko atari mu mwuka kandi nanone umuntu wese utambutse hariya gusirimba ntibiba bisobanuye ko wenda bose ari abanyamuntu abantu barimo baravuga kugisirimba ntituramenya njyewe kugeza n'uyu munsi sindamenya umuntu usirimba uri mu mwuka kuko biriya gusaza imigeri ntibyerekana umuntu uri mu mwuka kandi n'uwundi utayisajije nabyo ntibyerekana ko utari mu mwuka ntituramenya uyu munsi igisirimba barimo barakivuga mu buryo bwinshi butandukanye cyaramenyerewe ni ibintu bisanzwe ibiki ariko se byo tukigarutseho gatoya ni iki cyakwereka n'uwundi umuntu uri gusirimba ari mu mwuka ko nabyo ntaho tubibonera nta muntu ushobora kubipima ni iki kikwereka wa muntu ushobora gusirimba ari mu mwuka cyangwa akabikora bivuye ku mutima wiwe noneho ariwo uzamo uza kurangirizwa n'igisirimba kuba gikunda ariko igisirimba ubu nyine cyafashe umwanya wose wo guhimbaza Imana ugasanga abantu baranabyina n'igisirimba mu byukuri bamwe badaheruka no gusenga badaheruka no kuba connected n'Imana gusa kubera yuko wenda bavugije sente neza hariya umuntu akumva ko umurya wa sente uvuze neza hanyuma agatangira kubyina yego yego ubwo niwe ufite umuhamagaro ariko wowe ntuzafata abantu ngo bacemo kabiri usize ubashizemo amacakubiri ngo ujyane igice kimwe ikindi ugisige ngo nurangize uvuge ngo waguye ubwami bw'Imana ibyo ntabwo ari ukwagura ubwami bw'Imana ahubwo ni ugusenya ubwami bw'Imana ese ubundi ubona gute intege sinzi ko ntago nabyita intege nkeya ubona gute kuba umukozi w'Imana yakoranaga n'undi mukozi w'Imana ubwo ndavuga abapasiteri kuba yakoranaga n'undi ejo bikarangira bashwanye ngo bashwanye sinzi icyo baba bapfuye sinshaka no kuki ariko wa mukristo babwira ati kanaka byararangiye uriya tugiye gushwana tugiye gutandukana none uru rusengero wari urimo uri kubona ko ari ibintu bimeze gutya na gutya nawe akaba yamwemeza uburyo ki agomba kumutwara akamujyana hahandi bagasenya rya rindi bakajyana uwo muntu mu byukuri tuvugishije ukuri uwo muntu aba yarasogongeye kugakiza aba yarakiriye ivuga butumwa ryanya ryo rya Yesu Kristo Yes, ikaze kandi kuri Ngenzi TV turabakiriye uyu munsi twahinduye uburyo bw'imiganirize twari dukora cyangwa se uburyo bw'ivuga butumwa twari dusanzwe dukora twari mumenyeye ko tubashyiriraho indirimbo cyangwa se ijambo ry'Imana mu bitandukanye ariko ubu ngubu twagiye kuri tele twagize amatsiko yo kuganira n'umukozi w'Imana twagize amatsiko yo kumva ibimuvamo turi kumwe tukamubariza tukababariza ibibazo byinshi bigiye bitandukanye kandi namwe ndetse mukaza gusobanukirwa reka rero twakira ubutumirwa wacu atwibwira amazina n'umurimo akora murakoze cyane nitwa Mbera Mathieu cyangwa se Mbera Bagabo Mathieu nkaba nkora umurimo w'Imana mu itorero ry'Imana ndi umuvugabutumwa niwo murimo nkora murakoze eh urakoze cyane amazina murayumvisha n'imbere abagabo matsiye bana mwita Mbera nta kibazo atubwiye ko akora umurimo w'ivuga butumwa niyo mpamvu twamutumiye kugira ngo tubashe kuganira nawe ese matsiye ivuga butumwa ni iki mu buzima busanzwe urakoze cyane merci ndabona waje kunyibasira niko bigomba kugenda uyu munsi twabagezeho n'abandi tuzabageraho kugira ngo tugende tuganira ibintu byinshi bigiye bitandukanye watubwira ivuga butumwa n'iki muri makeya okay
Sinzi niba nawe ushaka kurikora ariko mu byukuri reka mbigusobanurire nubundi nange narikora maze gusobanyishyirwa icyari cyo nahita ndikora cyane rwose rwose cyangwa se n'umuntu uzatureba wenda akaba yahitamo kugira ngo abikore cyane rero ivuga butumwa nkuko warubivuze definition ivuga butumwa tuyisanga mu gitabo cya Yesaya ni 61 umurongo wa mbere aho Yesu Kristo yaragiye gutangira umurimo aravuga ngo umwuka w'Imana ari kuri jyewe ngo kandi yansigiye amavuta kugira ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza ngo yasize kuvura ngo abafite ibikomere mu mitima ngo n'umwaka w'imbabazi Uwiteka Imana yatugiriye rero ivuga butumwa nka definition nkuko wari ubibajije ni igikorwa cyo kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ubutumwa bwiza bw'uko Yesu Kristo yaje mu isi akadupfira yarangiza akazuka ubu nyine akaba ari kumwe n'Imana urakoze urakoze cyane kubyumbwiye nge ndumvuga ubutumwa nararitangiye cyera ahubwo nuko ntarabimenye nuko ntari naramenye definition kurishaka kuba rivuga ubutumwa ariko ndimo ndumva ngiye ryanjye rigeze kurahubwo erega bira biganira ukora na ziriya ndirimbo dushiriraho n'abari abavuga ubutumwa duha buriya hari abantu bifasha hari abantu bikiza yego nivuga ubutumwa mu byukuri urimo yego murakoze cyane ese ni ivuga butumwa rigomba gukorwa nande ni muntu ukishobora gukora ivuga butumwa ngiye ko nibera hano inyuma ya kamera ushobora gusanga hari abanze amasura cyangwa batanze ivuga butumwa ni ngiye ugomba kurikora cyangwa niwe uri imbere yanjye ninde muri make muntu ushobora kurikora ivuga butumwa ni umurimo w'umukristo wese wabyawe ubwa kabiri ni ukuvuga ngo buri muntu wese wabyawe ubwa kabiri cyangwa se wemeye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe akavuka ubwa kabiri yego agakomera mu buryo bw'umwuka nta kindi agomba gukora agomba gukora umurimo wivuga butumwa kugira ngo abwirize abandi nabo benshi batari bakizwa kugira ngo nabo babashe gukizwa hari ukuvuka bwa kabiri hari umugabo wo muri Bibiliya n'ubwo ntibuka aho ryanditse yarabajije ati ese ubwo nasubira mu nda ya mama kongera nkavuka ubwa kabiri abenshi bumva nyine ko umuntu utarakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwiwe yibaza kuvuka ubwa kabiri icyo bisaba cyangwa icyo bisobanuye mu buzima bwa Kristo ushobora kumubwira ati uzavuka ubwa kabiri akakubwira ati ugiye kunyica nongere mzuke cyangwa se nongere mvuke nk'uko nahoze nkiri umwana kera kwinjira mu bwami bw'Imana aramubaza ntese nakongera kandi ngasubira mu nda ya mama nkongera kandi nkavuka ariko mu byukuri siryo siko Yesu yaramubwiye ivuga butumwa no kuvuka bwa kabiri biboneka muri Yohana 3:16 aho ijambo ry'Imana ritubwira ngo nkuko Imana yakunze abari mu isi cyane ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege ngo kugira ngo umwizera wese atarimbuka ngo ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho yego yego n'ukwizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe hanyuma noneho mu gihe wabagiriwe ayo mahirwe kugira ngo ugezweho ubwo butumwa ukaba wamwakira usubiye muri kiriya cyanditswe kiboneka mu Baromi gice cya 10:9 yego ivuga ngo ni watuza kanwa kawe ukizera mu mutima wawe ko Yesu Kristo yapfuye kandi akazuka uzakizwa mu byukuri gukizwa no kwizera Yesu Kristo ko yagupfiriye kandi agakuraho ibyaha byawe byose ubukaburi umwizera mushya ukaburi cyaremwe gishya imbere y'Imana urakoze cyane kudusobanura kuri ako kantu hariho benshi babyibaza ukuntu umuntu w'umugabo nakongera nkavuka bwa kabiri cyangwa se nkasubira mu nda ya mama uko nahoze nkongera nkavamo umugabo ngana gutya ikibazo nibaza ese
ni ibiki bigize message ivuga butumwa hari abantu benshi bahora bavuga ivuga butumwa bari bararikora yego turabyemera ariko hariho umuntu uguha message cyangwa se ibyo arimo kukubwira ukagenekereza mu byukuri kumva atari ivuga butumwa ryanyaryo hariho abantu benshi bashobora kuba bakora ivuga butumwa ariko bagenda basoma amagambo bagakora repetition y'ibyanditse bakongera bakatubwira ariko muri make ni iyihe message ya nyayo igize ivuga butumwa urakoze icyo ni kibazo cyiza mu byukuri ni kibazo umuntu wese yakwibaza kandi koko nkuko bivuze hari abagenda batanga message itari yo message yo kuyobya abantu kandi bo bakabyita ko ari ivuga butumwa nyamara atari ivuga butumwa yego message yivuga butumwa igomba kubi iri mu bice bitatu igice cya mbere ni message ni inkuru nziza ivuga kuri Yesu message yose itavuga kuri Yesu itavuga ku mwami Yesu itavuga ku rupfu rwe itavuga ku kuzuka kwe itavuga ku buryo kiyacunguye abantu iyo message mu byukuri ntabwo aba ari inkuru nziza message ya kabiri igomba kuba irimo byanze bikunze ukugira neza kw'Imana Imana yacu ni yera Imana yacu ni kiranuka Imana yacu ni twifuriza ibintu byiza rero message yose ugomba kuvuga imbere y'abantu cyangwa se mu gihe bagiye mwivuga butumwa igomba kuba ivuga Imana. Yego. Ikintu cya gatatu message yawe igomba kubivuga, igomba kuvuga hejuru y'imbaraga z'umwuka wera, uburyo kizibasha kurema umuntu, uburyo kizibasha guhindura umuntu, uburyo kizibasha kuzana iby'Imana ishaka kugira ngo ubashe kumva mwuka wera kamanuka akaba yabikumvisa. Rero ubwo nibwo buryo butatu. Message yose itarimo Yesu Kristo itarimo Imana itarimo umwuka wera mu byukuri yo message aba arivuga butumwa ubwo muri makeya niba numvishe neza umuntu uvuga hejuru ya Bibiliya ukabusanga hari abantu bazi Bibiliya nk'ibindi bitabo byose byanditswe yego ugasanga yarayifashe kabisa yarayimize arakubwira umurongo ku wundi ukukurikirana ariko ntakubwire mayo magambo yivuga butumwa nukuvuga ngo uwo nguwo bashaka kutwumvisha histoire cyangwa ntaga bari mwivuga butumwa bari kutwumvisha nk'ibyo yamenye abashaka kubidusangiza gusa nk'ibyo yamenye ariko atari mwivuga butumwa cyangwa se na bya bindi biri muri biri mwivuga butumwa nuko ataba yatubwiye izo ngingo ukoresha tuzanyaza Bibiliya ni kiga Bibiliya ni igitabo yego kigizwe ni nkuru nyinshi z'abantu batandukanye bagiye bandika mu buryo butandukanye ariko abo bantu bose banditse muri Bibiliya yego biriya bitabo byose bigize Bibiliya bose banditse bashushanya ukuza kwa Yesu Kristo ndetse n'urupfu rwe nuko azitangira abantu akabacungura rero message yose wafata muri Bibiliya cyangwa se inkuru yose wafata muri Bibiliya igomba kuba ireflectinga cyangwa se igomba kuba ifita aho ihuriye na Yesu Kristo n'Imana n'umwuka wera bitari ibyo mu byukuri yaba ari inkuru itari muri gahunda zo kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo cyane cyane ko ubutumwa bwiza bugomba kurangizanywa n'ikibazo uri kubwira ubutumwa agomba kwibaza ngo mbese ngire gute maze kumva ibyo umbwiye ngire gute urabika Petero Petero abwiriza ibihumbi bitatu yarababwiye ababwira amakuru menshi y'ukuntu Yesu Kristo yaje mu isi n'ukuntu yapfuye n'ukuntu mwuka wera azaza noneho bose bagira amatsiko barabazanya batese none kutubwiye ayo makuru tubigenze gute arababwira ngo mwihane ngo kugira ngo mubashe kubabarirwa nubwo ubutumwa bwose bwiza bugomba kurangizanywa no kwihana ari uko abantu bizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe uribuka nuriya mugore abantu bazanye imbere ya Yesu wari wasambanye mu byukuri Yesu Kristo yari yaricaye hasi akomeza gutoba kondo
arababwira ati umuntu utaracumura namutera ibuye ariko bose baragiye barangije kugenda Yesu Kristo aramubwira ati genda ntukongere kugira gute gucumura ukundi ntukongere gukora ibyaha ukundi rero ubutumwa bwiza bwose bugomba kurangizanywa no gufata umwanzuro wo kugira ngo umuntu yakire Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe hari ibyo tubona mu nsengero zacu yego ugasanga abantu baragenda babyitiranya bakabyita ko ari ubutumwa bwiza aho niho nshaka ko dukomoza kuko abantu benshi niho basa naho bazingiye mu rusengero nivuga butumwa abantu benshi ntago barabasha kubikompara bamenye ngo iri nivuga butumwa rikorerwa mu rusengero cyangwa ni imihango y'itorero abantu benshi ntirabasha kubisobanukirwa wenda nditwabyita imihango y'itorero kuko iyo umuntu yakijijwe aza mu itorero yego aza mu itorero ku mpamvu zigera nko kuri eshatu yego iya mbere ni ukugira ngo abashe gukomera mu gakiza abashe kwigishwa abashe kuzabatizwa ariko kandi kindi ni no kugira ngo abashe gukomera mu gakiza noneho nawe abingabo yo kujya kuvuga iki ubutumwa bwiza yego rero hari abantu bitiranya message itambuka mu rusengero ko ni message gusa iri specifique ku bantu bamaze gukizwa ni ugukomeza aba bantu okay. ni kubongerera imbaraga mu rugendo rwo gukizwa ariko ivuga butumwa nyakuri ni irisanga abantu hirya no hino aho batuye ni irisanga ahantu abantu mu masantre yabo bakabagezaho ubutumwa abo bantu bakaba batarigera bumva n'ubutumwa nabuki yego abo bantu bakagezwaho ubutumwa bwiza bakizera umwami Yesu iryo ni ryo vuga butumwa nyakuri byumvikane neza ko ibikorwa mu rusengero si bibi no gukomeza abakristo bari mu rugendo ariko mu byukuri sivuga butumwa ibivuga butumwa ryari igihe haje mu rusengero umuntu udakijijwe akumva inkuru bavuze cyangwa se ijambo ry'Imana babwirije hanyuma none agafata umwanzuro wo gukizwa icyo gihe ryavuga butumwa ryakozwe ribaye ivuga butumwa kubera kuko hari umuntu wagize gute wakiriye Yesu urakoze cyane kudusobanurira ni ukubera icyo abantu badakora ivuga butumwa hariho abantu barikora hariho noneho n'abarikora bidakwiriye twari tumaze kubigarukaho ariko ni ukubera icyo abantu batari sensibilize yo gukora ivuga butumwa mu by'ukuri iki ni ikibazo gikomeye cyane itorero rifite muri iki gihe yego ni ikibazo kiri serious cyane ku buryo itorero ry'ubu nyine rifitemo intege nkeye impamvu ni iyihe abantu ntibakora ivuga butumwa kubera kuko batabitozwa abantu bakagombye gutorezwa hariya mu rusengero wabo nkuko batoza abaririmbyi nkuko batoza abana muri Sunday school wenda hariya mu marerero y'abana hari nabantu n'abakristo bagomba gutozwa uyu murimo w'ivuga butumwa wenda itorero runaka rikaba rifite abantu 20 cyangwa se abantu 30 bihaye cyangwa se bahamagariwe uwo murimo w'iki wivuga butumwa ariko usanga muri iki gihe itorero rwose risinziriye rirasinziriye ku buryo ushobora gusanga mu itorero ugasanga nta n'umuntu uheruka gukizwa wenda hakaba hashira n'umwaka nta muntu n'umwe ukijijwe mu rusengero aba abandi basanzwe baza nibo bakomeza kuza mu itorero nta change nta kwiyongera ahubwo wenda baragenda bagabanuka iyo ni weakness rero itorero rifite muri iki gihe rya Kristo ryuko badatoza ingabo zishobora kuba zahagarara mu mwanya wa Yesu Kristo nkuko yagendaga abwiriza abantu cyangwa se nkuko Paulo yagendaga abwiriza abantu kugira ngo nabo babashe kubikora yego urakoze cyane tukiraho ngaho niki itorero nyakuri rigomba gukora cyangwa se ryakerekana ibimenyetso byo kugira ngo abantu ribasansibilize
gukora ivuga butumwa cyangwa se iterero nyakuri itorero nyakuri rigomba ku kurangwa nibihe bimenyetso. Urakoze cyane. Itorero nyakuri rigomba kurangwa n'ibintu bigera nko kuri bitanu by'ingenzi. Ikintu cya mbere ni itorero ryubakiye kuri Kristo. Ni itorero ryubakiye ku bikorwa Kristo yakoraga. Ego. Akaba ari nabyo akaba ari nabyo nabo bakora. Icya kabiri, itorero nyakuri ni itorero ryubakiye ku bushake bw'Imana. Ego. Ubushake bw'Imana Yesu Kristo yasize nabivuze ngo nuko mugende mu isi yose mubwirize abantu ubutumwa bwiza ngo abazizera bagakizwa ngo muzaba batize mu izina rya Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera. Ni ukuvuga ngo itorero nyakuri ni ririmo rirashira mu bikorwa inshingano nkuru twasigiwe na Yesu Kristo yo kugenda ukavuga ubutumwa ahantu hatandukanye. Cyo ni cya kabiri. Icya gatatu, itorero nyakuri niriramya mukuri no mu mwuka. Niriramya kandi rigahimbaza Imana mukuri no mu mwuka. Buriya bitandukanye cyane n'ibintu bunyine bisigaye byarateye ugasanga abantu umwanya wo kuramya Imana no guhimbaza Imana ubaye umwanya gusa w'igisirimba. Suko ndwanya igisirimba ngo ni kibi. Ariko mu byukuri hagomba kubaho umwanya wo kuramya Imana, abantu bagatekereza ku Mana, abantu bakaba connected n'Imana. Yego. Hakaba umwanya wo guhimbaza Imana, noneho ariwo uzamo uza kurangirizwa n'igisirimba kuba gikunda. Ariko igisirimba ubunyine cyafashe umwanya wose wo guhimbaza Imana. Ugasanga abantu baranabyina n'igisirimba mu byukuri, bamwe badaheruka no gusenga, badaheruka no kuba connected n'Imana. Gusa kubera yuko wenda bavugije sente neza hariya, umuntu akumva ko umurya wa sente uvuze neza hanyuma agatangira kubyina. Ibyo rero siko kuramya Imana. Bibiliya ivuga ngo kuramya Imana neza nukuyiramya mu bitekerezo, gutekereza icyo Imana yagukoreye mu buzima bwawe, noneho ugatekereza ibyaha ukora, hanyuma noneho ukumva yuko bya bindi ukora ugomba kubireka kubera ko wahuye n'ubwiza bw'Imana. Yego. Ntabwo rero kuramya kwiza tubigaragariza mu migeri iba irimo iraterwa hariya mu rusengero. Nabyo si bibi kuba bikora bari mu mwuka, abantu banyumve neza. Ariko mu byukuri abantu bakwiriye kubona umwanya uhagije wo kumva Imana no gutekereza ku Mana no kwisuzuma mu mitima yabo kugira ngo babashe kuba connected neza n'Imana. Ukomoje ku gisirimba, ubu ngubu gifite abantu benshi impaka, abantu barimo baravuga ku gisirimba. Ntituramenya njyewe kugeza n'uyu munsi sindamenya umuntu usirimba uri mu mwuka. Kuko biriya gusaza imigeri ntibyerekana umuntu uri mu mwuka, kandi n'uwundi utayisajije nabyo ntibyerekana ko utari mu mwuka. Ntituramenya uyu munsi igisirimba barimo barakivuga mu buryo bwinshi butandukanye, cyaramenyerewe, ni ibintu bisanzwe ibiki. Ariko se byo tukigarutseho gatoya, ni iki cyakwereka n'uwundi umuntu uri gusirimba ari mu mwuka? Ko nabyo ntaho tubibonera, nta muntu ushobora kubipima. Ni iki kikwereka wa muntu ushobora gusirimba ari mu mwuka cyangwa akabikora bivuye ku mutima wiwe? Icyo ni gikorwa mu byukuri n'Imana yonyine ikizi. Abasirimba bari mu mwuka n'abatari mu mwuka. Gusa twebwe twavuga ibyo tureba. Ntabwo umuntu usirimba wese ariko abari mu mwuka. Tucyumvikaneho. Umuntu wese uhatambutse ari imbere gusirimba ntibiba bivuze ko ari mu mwuka. Ariko nawe nta gihamya ufite cy'uko atari. Kandi nanone umuntu wese utambutse hariya gusirimba ntibiba bisobanuye ko wenda bose ari abanyamubiri. Ariko dufite aho tubigaragare, dufite aho tubibonera. Umuntu uri mu mwuka ni wa muntu
ushobora kuva hariya kuri rutari amaze gusirimba akaba yabonera n'Imana umwanya ungana n'isaha isaha zibiri asenga Imana. Erega buriya merci buriya mbere yuko tujya hariya gusirimba tugomba kuba twabonanye n'Imana tugasenga Imana tugahura n'Imana. Ushobora gusanga bari abana basirimba cyangwa se ruriya rubyiruko rusirimba sibyo n'abari abantu abeshi iyo ugiye kwitegereza uburyo kibabayeho mu buzima bwabo usanga ari ba bantu badasoma ijambo ry'Imana yego usanga ari ba bantu badashobora kwikingirana ahantu ngo base ngo babe basenga n'isahimwe ushobora gusanga ari ba bantu badafite imyitwarire myiza muri societe ushobora gusanga ari ba bantu mu byukuri babigize akamenyero gusa ngo nuko senti vuze bavugije umucuranzi mwiza yaje agacuranga ibyo bintu rero birasaba yuko abantu bisuzuma mbere yuko ujya hariya ngo usirimbe ese umubano wawe n'Imana ubayeho gute ubanye n'Imana ho gute ubundi ikintu twese gituma tubajajinga nibiki nibiki bituma buri wese agenda yibaza ibyo bibazo icyo tutigeze duhishurirwa na nuko ryasengesha rya ryo mwibanga nta wundi muri kumwe cyangwa se bya bindi ukora ukuri kuvuga ngo umuntu yashobora gufata isaha imwe arimo gusenga hahandi ibyo ngibyo ndakeka impamvu twese tubigiraho urujijo nta ubona undi nyine muri wa mwanya wibanga arimo guhura n'Imana rero zira ni produits ziza kutugaragarira nyuma umwuka kuyoboye cyangwa atakuyoboye igihe arimo gusirimba mu rusengero ntiwajya kumubaza ngo uri mu mwuka cyangwa mumubaze ngo wabanje gusenga yabikwemera nabwo ntacyo ufite kibihakana rero urujijo dufite ni ukumenya ese imbaraga z'umwuka wera zishobora kugukoresha mu mpamvu cyangwa se kuki imbaraga z'umwuka wera zo zitemeza abantu ibyo ukora bagufate nk'umwizerwa kubijyanye n'ibyo urimo gukora. Merci. Ngira ngo uri mukubibona ibiri mukuba. Yego. Urasanga abantu barabyina igisirimba harababyina mukuri no mu mwuka. Kandi rega nkubwire. Buri amaso y'abantu buriya nayo nay'Imana. Yego. Uko abantu bareba ni nako ushobora gusanga ari nako wende Imana inareba. Yego. Kubera iki? Kubera yuko usanga abana bari cyangwa se urubyiruko ruriho rurakora ibintu ukibaza ngo ibintu akoreye hari ahantu ubundi kuri altari na ahantu hejejwe na ahantu hera na ahantu umuntu atagomba gukorera ikintu icyo ari cyo cyose kimujemo ariko urasanga abana baruriranaho bagasimbukanaho hari nabasimbuka bakavunika ugasanga ese umwuka w'Imana koko yakuyobora kuvuga ngo usimbuke uvunike ntibibaho birani bigaragara ko ari imbaraga z'umubiri umuntu abakoresha ariko imbaraga z'umwuka wera yego zirakuyobora muri ico gisirimbo gasirimba ariko zarangiza zikakujyana mu masengesho zarangiza zikakujyana no mwivuga butumwa kuko ufite ishaka ryo gukorera Imana yego ukajya mwivuga butumwa ukajya kureba urundi rubyiruko rutarakizwa ukarubwiriza abantu bagakizwa uwo muntu yaje agasirimba abaselebrating ibyo bakoranye n'Imana ariko ntago uzava mu rugo ntiwasenze ntiwasomye ijambo ry'Imana ntubana neza n'abantu ngo nibavuza sentariya utambuke utangire wurira abantu ngo urimo rasirimba ibyo ntago ari byo mu byukuri yewe ntabwo ari uko mbifata ni dukora igisirimba kiri mu mwuka dukora igisirimba twasenze dukora igisirimba twasomye ijambo ry'Imana dukora igisirimba twumvisha indirimbo yabanje mbere y'igisirimba twumvisha icyo yatubwiye nuko yadukonekse cyane ku Mana ariko twe gukora ibintu hariya bigaragaza imyitwarire mibi uri imbere y'abantu kandi baje gusenga. Urakoze cyane, reka twivire mu gisirimba si cyacu dore ko ngiye cyanananiye. Yego. Reka twigarukire ku itorero. Itorero nyakuri rigomba kurangwa n'ibihe bimenyetso. Itorero nyakuri
rigomba kurangwa no kwamamaza Yesu Kristo. Itorero nyakuri ni ribasha gushishikariza abantu gusenga mu kuri no mu mwuka. Yego. Itorero nyakuri ni irisura abakristo bakamenya ngo uyu mukristo yaguye, bakamenya ngo uyu mukristo ntakiri mu nzira z'Imana, bakamenya ngo uyu mukristo afite ibibazo bitandukanye, hanyuma noneho bakamusura bakamugarura. Itorero nyakuri, uranyumva? Ndakumva cyane. Itorero nyakuri ni ryamamaza ubutumwa bwiza bwa Kristo. Niba uyu mwaka twari abakristo ijana, umwaka utaha nujya kurangira tukazaba turi abakristo 200. Yego. Kuko itorero rya mbere rya Kristo ryiyongeraga umunsi ku wundi, umunsi ku wundi, umunsi ku wundi. Nicyo kigaragaza imbaraga z'umwuka wera. Itorero nyakuri niriyoborwa n'umwuka wera w'Imana. Bibiliya iravuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga ngo umwuka wera nabamanukire, ngo muzaba abagabo. Donc nta kindi kintu umwuka wera akora ngo iya kumanukiye ugomba guhita uba umugabo wo guhamya yuko yakugezemo, yuko yakugeze mu gahamya ibyo umwuka wera yakoze ku buzima bwawe. Yego. Nubwo ngo ikintu cy'ambere mwuka wera akora mu itorero nuko asohora abanyetorero bakajya kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Urakoze cyane. Ubundi ryo ni ryo torero nyakuri rigomba kubaho, ni nacyo kimenyetso rigomba kukira, rigomba kuranga itorero. Dore amatorero ariho ubu nyine. Reba ukuntu atangira. Yego. Ese atangira hakozwe ivuga butumwa? Oya. Abapasteri babari batatu cyangwa se bane mu rusengero rumwe, hanyuma bwaca bagakosana, bwaca umwe agafata bene wabo, undi agafata bamwumva akabajyana akajya hirya akajya gutangira umurimo. None akabyita ko ari kwagura ngo umurimo ubwami bw'Imana. Oro arimo gusenya ibyo yatangiye, ibyo yatangiye hamwe n'abandi. Ibyo rero ntabwo ari umurimo w'Imana mu by'ukuri arimo gukora. Icyari kuba cyiza n'ukuri amupasiteri wumvise ko afite umuhamagaro, agomba kubwira umushumba we akamuhesha umugisha cyangwa se abo bayoborana, yarangiza kubahesha umugisha noneho agafata inzira akagenda akajya ahantu akitarura akajya ahantu akatangira kuvuga ubutumwa bwiza, abantu bashya bakizera umwami Yesu bagakizwa. Ego, ego. Ubwo niwe ufite umuhamagaro, ariko wowe ntuzafata abantu ngo ubacemo kabiri usize ubashizemo amacakubiri ngo ujyane igice kimwe ikindi ugisige ngo nurangize uvuge ngo waguye ubwami bw'Imana. Ibyo ntabwo ari ukwagura ubwami bw'Imana, ahubwo ni ugusenya ubwami bw'Imana. Ese ubundi ubona gute intege, sinzi ko ntabwo nabyita intege nkeya, ubona gute kuba umukozi w'Imana yakoranaga n'undi mukozi w'Imana, ubwo ndavuga abapasiteri, kuba yakoranaga n'undi ejo bikarangira bashwanye ngo bashwanye sinzi icyo baba bapfuye, sinshaka no kuki. Abapasiteri bapfiki kugeraho batandukira ivugabutumwa bagatandukira umurimo wa Kristo yabahamagariye gukora, cyangwa nabo biyemeje gukora nta gahato, ari uko bakiriye umwuka wera muri bo bakumva ko bagomba gukora ivugabutumwa. Abo bapasiteri bapfiki kugeza aho barinda batandukanyamo itorero bakabamo ibice bitatu, ugasanga itorero rimwe ryavuyemo ibice bitandatu, ubu nyine bikwiriye kurugira hano turi muri Rwamagana, ugasanga muri Rwamagana havuyemo itorero rimwe rivamo amatorero agera nko muri atandatu. Icyo kintu mu gisobanura gute twebwe nk'abakristo mukitwumvisha gute? Njyewe sindi umupasiteri, ndi umuvugabutumwa. Gusa iyo abantu batari mu mbaraga z'Imana, iyo abantu batarimo gukorera mu mbaraga z'Imana, iyo abantu badafite vision imwe, byanze bikunze ba bantu baratandukana. Uko rero batandukana niko kubi, ariko gutandukana si bibi. Gutandukana si bibi mu by'ukuri. Kubera iyihe mpamvu? Uyu munsi dushobora kuba dufatikanije umurimo njyewe nawe, ariko bwaca Imana ikampamagarira undi murimo njyewe nawe tudakorana. Aho ni ku ruhare rw'Imana, rw'Imana turi kujya. Noneho cya gihe ngomba kubikora neza
nkabwira mugenzi wanjye turiho turakorana yuko nagize irindi yerekwa yuko agomba kumpesha umugisha kugira ngo njye gutangiza iryo yerekwa rindi nagize ariko ntabwo ngomba kubikora mu buryo bw'agahimano ngo ngende sensibiliza abakristo bari bari muri iryo torero cyangwa se ngufate bene wanyu nguba ubasohore mu itorero ubajyane ujye gutangiza umurimo mu byukuri ibyo ngiyewe mbibona yuko ari intege nkeye umuntu yakagombye kugira iyerekwa hanyuma noneho agasaba uwo bakorana kumuhesha umugisha yego nibyo niko kwiza none se hari ubu turimo turumvikana ko umupasiteri wabwiye undi afite indi yerekwa cyangwa se Imana yamuhamagaye ahandi ngenda byumva ariko wa mukristo babwira ati kanaka byararangiye uriya tugiye gushwana tugiye gutandukana none uru rusengero wari urimo uri kubona ko ari ibintu bimeze gutya na gutya nawe akaba yamwemeza uburyo ki agomba kumutwara akamujyana hahandi bagasenya ryari ndi bakajyana uwo muntu mu byukuri tuvugishije ukuri uwo muntu aba yarasogongiye kugakiza aba yarakiriye ivuga butumwa ryanya ryo rya Yesu Kristo mu byukuri buriya abeshi iyo bagiye kubikora kuriye ntabwo babikorera mu mwuka ntabwo babikorera mu mwuka ahubwo babikorera mu mubiri kumva ngo runaka ntitukiri kumvikana ntitukiri kuvuga rumwe none abanyumva bose ngomba kubatwara ndumva ngo na wa mukristo baba batwaye yego mu byukuri ntabwo abasobanukiwe iby'agakiza ntabwo abasobanukiwe nuko yahamagawe yaba yarafite icyakora muri urugo rusengero ntabwo yakagombye kuba agenda ntabwo yakagombye kuba akurikira abagiye bose yakagombye kuba ashikamye kandi azi neza umurimo Imana yamuhaye na mission Imana yamuhaye muri iryo torero kugira ngo abashe kuyikurikirana ayisohoze ariko iyo agiye gutya briskema nibiba bigaragaza yuko nawe mu byukuri ntacyo yarafashe cyane kinini muri urugo rusengero urakoze cyane nawe arimo kwactingira mu mbaraga z'umubiri yumvise mwene wabo yumvise undi bahuje irari bagacaho bakagenda ariko mu byukuri ntabwo ibyo ari umwuka w'Imana nge niko mbibona abanyumva munyihanganire ngewe mbibona ko ari umwuka wa Satani ahubwo oya kuvuga kuri nicyo cyangombwa naho kuba umwuka w'Imana aho umuntu utarakiriye agakiza agakurikira uwundi asenya itorero anako wakiriye agakiza agakurikira uwundi asenya itorero nibaza ko nta kindi abasanze muri rya torero usibye kuzajya kongera kubaka ibidafatitse kandi nayo usanga kenshi ari mu bihe bigoranye nabo ubwabo nubundi rya torero hashira iminsi ngahe naryo rigacika mirindi rikagenda ricika mirindi ngiye mu byukuri numva iryo ngiryo ntavuga butumwa ari baririmo mu bitekerezo byanjye ko ntekereza nibyo nzi bikeya numva ntavuga butumwa ari baririmo ndakubaza ikibazo tugera nko ku musozo intege nkeya zitorere muri iki gihe cyanyuma sindi kukita cyanyuma kuko njyewe simbizi cyane kuko aho twahereye twumviye ko ari igihe cyanyuma bavutse twumva ari cyanyuma n'ubunye tubigezeho twumva ari cyanyuma nta wamenya ariko muri ibi bihe turimo mu isi ya none urimo kubona intege nkeya zitorero uzibona gute cyangwa se intege igomba gushyira uko zagako uko itorero ryagakombye gukora nize intege ubona zifite amatorero atandukanye intege nke mu itorero njyewe mbibona nko mu byiciro bine yego by'ingenzi icya mbere ni ubutumwa bubwirizwa abakristo ubutumwa bubwirizwa abakristo ni ubutumwa bw'iterambere nubutumwa bubabwira ngo ejo nejo bundi urabona imodoka ejo nejo bundi urabona inzu ejo nejo bundi urabona ibitangaza yego hari n'abanonoho nabitwaza iby'ubuhanuzi kandi wenda atari n'abahanuzi bagahanurira abantu ariko bagamije kugira ngo ba bantu bagume muri iryo torero yego
icyo kintu gise naho ari cyo kibafashe nuba ngo kuvuga message itariyo cyo ni kimwe icya kabiri guhanurira abantu ibinyoma ushaka kugira ngo bagume mu itorero ryawe icya gatatu kudatoza abakristo umurimo wivuga butumwa no gukorera imana muri rusange yego icyo ni ikintu gikomeye cyane itorero rifitemo intege nke ugasanga abeshi baritwaza ibyanditswe muri bibiliya buriya bibiliya ni ishyamba arafata kanditswe kamwe gatoya hanyuma akakinterpreta uko abishaka ibyo rero mu byukuri ni intege nke ikindi cya gatatu uko jewe mboni itorero muri iki gihe yego itorero rirakama abakristo cyane ariko ryo ritagira ico ribaha kizima yego uti gute ubu nyine abantu barakangurira abantu gutanga amafundraising ahoraho yego ariko bajya kureba ibyo itorero ryakagombye gukora nk'inshingano kuri wa mukristo ugasanga ntabyo sibyo umuntu barahera umukristo barahera ubukana wenda ku cyumweru bakazongera kandi bakabonana ku cyumweru sibyo izo ni intege nke ziki zitorero ikindi nanone itorero rifite intege nke mu gusura impfubyi n'abapfakazi Bibiliya igivuga ngo itorero nyakuri ni rifasha impfubyi ndetse n'abapfakazi mu mibabaro yabo. Ariko ubu nyine impfubyi n'abapfakazi ntabakibukwa. Ntabwo bakicibukwa mu itorero kugira ngo babashe gufashwa, babashe gusurwa, babashe kwegezwa hafi. Mu yandi magambo itorero nanone riri kujyana n'abakire. Icyo nacyo ni ikintu gikomeye cyane. Nuvuga ngo niba nkize niba mfite uko mpagaze ni jyewe pastor aho za amaso cyane kugira ngo nzahore mu rusengero rwe. Oro siko byakagombye kumera. Aho usanga ugasanga umukene urimo hariya mu rusengero afite impano ariko ntahabwa umwanya. Uhabwa umwanya cyane ni wa mukristo ufite uko yifashije ni ushirwa mu myanya ni uhabwa inshingano ugasanga wa wundi ufite impano nyakuri y'Imana ntabwo ari guhabwa inshingano Noneho ntabwo abayobozi b'amatorero babiyegereza ngo amatorero azakomeza abongerere ku byo bafite ahubwo ni ukugira ngo amatorero akomeze abakame wanyumvise Icyo ijambo ry'Imana ryavugaga ngo ufite azongererwa n'udafite azakwa ibyo afite babifatiraga no kuri uriya ugani w'amataranto ngo umwe yahawe 10 undi yahawe 5 umwe yahawe imwe undahabwa 2 undahabwe 5 noneho uko impano yawe icuruje igatera imbere mu bwami bw'Imana ni kugenda urushaho kongererwa imigisha wabyumvise ni kugenda urushaho kongererwa imigisha niho rero bavuze ngo ufite azongererwa n'udafite n'utagize icyo yakoze azakwa nibyo afite kuko nuriya warufite talenti imwe yarayatswe kuko yabaye umugaragu umubi rero ntabwo ari mu rwego rwo kuvuga ngo abafite mu rusengero bazajya bakomeza bongererwa ibindi ni impano bavugaga uburyo kiwakoresheje impano yawe mu bwami bw'Imana ikungura ubwami bw'Imana
nuko utayikoresheje. Nagiraga ngo turimo turagenda tugana ku musozo, twishimiye kuganira namwe, twishimiye ko mwumviye ubutumire bwacu mukatwitaba. Ni ibiganiro bigiye guhoraho tuganira n'abantu benshi bagiye batandukanye, ndetse nawe uzaba uri muri abo ngabo. Ndacyafite ibibazo byinshi byo kukubaza, kuko njyewe ibyo naba nibaza byinshi, ibyo naba nkora ibintu byinshi cyane. Uko tugenda tuzenguruka ahantu henshi, hariho abatubaza cyangwa bakatubwira tuzatubarize, no mu makomenti uraza kugenda ubibonamo. Ubwo turasaba abantu gukora subscribe, share, comment kugira ngo twereke ko turi kumwe, maze ubundi tugende tubahereza ibiganiro bishobora kugira icyo bibafasha mu buzima bwa Mwuka Wera cyangwa se mu buzima bw'ubumana. Reka tubabwire ngo murakoze cyane. Reka ugire icyo ubwira abantu mu bijyanye n'ivugabutumwa wari watubwiye ko ufite na ministeri, nayo isobanuro yicemo, utubwire ibyo ikora n'ibyo igenda igeza ku bantu batandukanye bari hirya no hino, kugira ngo dukomeze kwagura umurimo w'Imana. Murakoze cyane. Urakoze, merci kuba wantumiye kugira ngo tubashe kuganira. Mu by'ukuri nk'uko ubivuze, icyo dukangurira abantu, Bibiliya iravuga ngo ibisarurwa ni byinshi ngo ariko abasaruzi ni bakeye. Ngo nuko ngo ndinginga cyane ngo kugira ngo haboneke ingabo, haboneke abasaruzi benshi bajya gusarura mu murima w'Imana. Bivuze ngo abatarakizwa ni benshi kandi abakijijwe ni bake. Bano bakeye abakijijwe ni bajye mu murima w'Imana kugira ngo babashe gusarura. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, Bibiliya iravuga ngo muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabamanukira. Ngo nibwo muzaba abagabo bo guhamya i Yerusalemu, i Yudaya n'i Samariya no kugeza ku mpera z'isi. Mwibuka neza ko ikintu cya mbere Yesu Kristo yakoze, ko yavuze ngo umwami Imana ari kuri njye, ngo kandi yansigiye kugira ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza bwa Yesu. Bivuze ngo tugomba kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, tugomba kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Rero nkuko warubajije, dufite ministeri yitwa The Word for Jesus Mission Ministry. Ni ministeri y'ivugabutumwa, nico ahanini dushingiyeho. Dufite ibyangombwa byemewe mu Rwanda, hanyuma noneho dukora ivugabutumwa mu byaro, dukora ivugabutumwa mu nsengero, duhugura abapasiteri mu bintu bijyanye n'ivugabutumwa. Ariko kandi kindi tunafasha ni n'abakene, cyane cyane dufasha abana babyariye iwabo, aho tubagurira mituelle de sante kugira ngo babashe kwivuza neza nabo babyaye, kuba baragize amahirwe makeya iyo kubyara tibivuze ko ubuzima bwabo buhagaze. Rero tukomeza tubafasha, hanyuma tugafasha n'abantu n'ingo zibana mu makimbirane. Donc dufite imiryango dukurikirana mu buzima bwa buri munsi ibana mu makimbirane. Iyo miryango nayo tuyiha ama mutuelle de sante cyangwa se ubwisungane mu kwivuza. Ariko ni gihe dusanze hari imiryango ifite ibindi byifuzo bitandukanye, nko kubura ibiryo, tukaba twabaha ibyo biryo. Hanyuma ikindi dukora ivugabutumwa ryo kwa muganga, aho dusanga abarwayi mu masare yabo barwariyemo, tukababwiriza ubutumwa bwiza, ariko tukagira n'icyo dusangira nabo uwo munsi twabasuye. Ikindi nanone nuko tukora ivugabutumwa mu bigo by'amashuri atandukanye, tugasanga abanyeshuri aho bari mu bigo tukababwiriza ubutumwa bwiza bagakizwa. Ikindi cyanyuma nanone dukora nuko dufasha abantu bavuye mu byabo hariya mu gihugu cya Congo muri Sud Kivu. Hari abantu benshi bavuye mu byabo bitewe n'intambara zagiye ziba hariya ahantu. Tubajyanira ubufasha bujyanye n'ibiribwa, ariko nanone tukabagezaho n'ijambo ry'Imana. Rero ni muri ubwo buryo dukora
umuntu wese wagira imbaraga cyangwa se ishyaka zo kugira ngo abashe kudutera inkunga muri uwo murimo turimo turakora mu by'ukuri yaduhamagara kuri 0783 2004 8 cyangwa se please desa 50 7 7 8 32 00 4 8 cyo gihe watubona kuri WhatsApp watubona kuri yo telefone dutanze ushaka gushigikira ibikorwa turimo turakora. Imana ibaho umugisha. Reka dusoze dusenga. Mana turagushima kukuri Imana, turagushima kubw'iki kiganiro tukweretse mwene data wagikurikiranye, ukomeze umuhe imbaraga zo kugira ngo arusheho kurusha guhamya Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe. Utwambike imbaraga zo kuvuga ivuga butumwa, utwambike imbaraga zo kugendera mu nzira zawe no gukora ubushake bwawe mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen, amen.